Tiwapa atayinjira zimya amatara ahita afata amabuja amufatamo no mu ijosi aramuniga aramusunika ahita arasa atera isasu hari iruhande rw'umuryango abuja ayitura hari afata n'abandi baryamisha hasi izana amafaranga muzana ibyo mufite muzana amafaranga nta bindi bintu bashakaga. Amasasu agera kuri ane y'abaturage bavuga ko yarashwe ariko kubw'amahirwe nta n'umwe wahasize ubuzima. Ibi ngo byabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu rishyira kuri uyu wa kane ubwo mu masaha y'amasatatu y'umugoroba abagabo bagera kuri batatu abababonye bavuga ko bari bambaye imyambaro y'inzego z'umutekano ngo baje ku kabari kuwitwa Tuyisenge Olive usanzwe acururiza mu murenge wa Kabarore ahazwi nko mu gasantere ko ku Mukoma. Aba bagabo ngo binjira bahondagura bari bari muri aka kabari ndetse ariko babaka n'ibyo bari bafite te byose mu kuhagera. Uyu ni nyirakabari uko niko yabidusobanuriye. Amazina yanjye nitwa Tuyisenge Olive, mu mudugudu wa Bihinga niho munsanze. Bahita ku Mukoma byari nka saa tatu, baje bambaye imyenda ya gisirikare baza nyine baratwinjira nanye batangira kudukubita batwaka amatelefoni n'amafaranga. Babanje kuhanywera cyangwa baje ari icyo kibagenza? Nibyo byabagenza kuko ntabwo bari babanje kuhanywera kuko niba banahanywere ntabwo tubizi kuko icyo twabonye ni uko baje bambaye amanifomu gusa ya gisirikare baje bamaze imfunguzo ndavuga nti nta mfunguzo mfite nyine batangira kunkubita nkomeza kuzibima nyine ndababeshya ngo n'amacumu zifite nubwo batangiraga kutubasa nyine barashe amasasa ngo barashe amasasa ne nta muntu bakomerekeje usibye mucuma nyine barasaga kese nyine karimo amafaranga kuko nari urufunguzo utunoze twamutarukiye tw'ingufuri arakomereka. Byaje kurangira gute? Byaje kurangira nyine badukingiranye baragenda babasize babakingiranye nta kintu bakwibye amafaranga n'amatelefoni bayatwaye n'abakiriya bari bari hano bose. Uyu ni umwe mu baturanyi b'aka kabari avuga ko ibyabaye byose yabikurikiranye dore ko ngo ari nawe wahuruje inzego z'umutekano. Ibi ukuntu byagenze ngewe nari ndi hariya iwanjye ndabona ko ari metero nkeya n'aha ngewe nari ndi hanze ndimo nganira n'umuturanyi ngiye kubona mbona amatara y'aha ngaha arazimye urugi bararukinga ngewe nkagira ngo bagiye kuryama hanyuma igihe ninjiye mu nzu numva isasu rya mbere riravuze ariko rivugira ryavugiye mu nzu noneho ndasohoka njya hanze igihe ndimo kubaza nti ni ibiki bibaye ni ibiki biturutse nzasatira hano mpagarara nk'aho ngaho uwo mudamu ari mbona umuntu ahagaze aha ngaha aza anyirukankana nsubira inyuma nsa n'uwinjiye mu nzu mpagarara mu muryango ahindukiye mbona afite imbunda yari yambaye inifomu ya gipolisi ya gipolisi hanyuma kuko isasu ryari rivuze ngiye ngarutse mu ijwi rya kabiri riravuze mbona ibintu byakomeye ko njye nabanje kugira ngo nabe umutekano bisanzwe ubwo nahise mpamagara umuyobozi w'umudugudu mpamagaye ndamubwiye ni hano hantu ndabona hari abapolisi kandi barimo bararasa sinzi ikibazo cyabaye ahambwira ati se ati bararashe ntibarashe amasasu abiri ati se hano ati kwa sande baryamye ndabona hakinze n'amatara yazimye niyo baryamye simbizi kandi uburasa ntihagaze ubwo igihe ako kanya mbanda mukubye ahambwira ati ngiye guhamagara hanyuma ngewe ako kanya nibwo nagarutse nanone nje kureba ngeze aha nanone umupolisi arongera aranyirukankana noneho nibwo nahise mpamagara komanda ndamuhamagara ndamubwira rero hano Bihinga ku Mukoma hari abantu bahari bambaye imyenda ya gipolisi barimo bararasa amasasu kandi ntabwo nzi ikibazo cyabereye mudutabara atereka nzi kuko ubwo nahagaze hariya ndimo mpamagaye komanda kuko nari maze kuvuga mu izina rye abene komanda dutabare ubu ngubu nawe kuko yari ahagaze aha ngaha ako kanya ahita arasa amasasu abiri hejuru mu kirere noneho ku ruhande rw'inzu hari undi waruhagazeho kuko we narebaga ingofero gusa imyenda ntayireba arasha amasasu abiri hejuru noneho mpita asubira inyuma mpagarara mu muryango
ako kanya nongeye ngarutse mu mbuga kuko wange itara ryakaga bose babarazamutse uwaharazamuka n'uwari uri mu nzu barasohoka baza bankurikiranye bambwira ngo nimpagarare we muginga ngo hagarara nsubira inyuma mwahita kata hano babiri banca imbere barimo bantunga imbunda uwo musirikare yarari imbere yambaye agapfukamunwa gatukura ingofero iri mu maso umupolisi yambaye akirabura n'ikote ryabo rirerire bacaho bantunga imbunda nanjye mpagaze mu muryango nifatiyeho urugi gutya ndimo mbareba bahita barenga ako kanya nibwo inzego z'umutekano zahise zihashyika. Aha kandi abaturage bakomeje bashimira inzego z'umutekano bavuga ko ngo zabatabariye ku gihe ndetse ngo bakaba bafite n'icyizere ko barakomeza kubaba hafi. Ariko icyo twizeye ni uko dufite inzego z'umutekano zikomeza zikadufasha nubwo byaza nk'ubu nyinzoro badutabaye bararanye natwe birukankana natwe ubwo rero ndumva nta bwoba twagira kuko dufite leta nzima nziza idutabara vuba rero kugira ngo tugire ubwoba natwe turaza kwirindira umutekano tujye turara turi maso buri muntu wese yirindira umutekano ndumva ari ibyo nta n'ikindi. Ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bavugana n'umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone batangaje ko iby'ubu bujura babimenye naho ikigendanye no kuba aba bagabo batatu bari bambaye imyenda y'inzego z'umutekano ibi byo bavuga ko batahita babihamya cyane ko inzego zibishinzwe zikomeje kubikurikirana. N'ubujura bwabaye aho abantu baje ba batera muri ka butike umuntu wacuruzaga acuruzamo n'inzoga baza amakuru twawe nuko baje bashaka ko bari abantu batatu nibyo abaturage bavuga ko abababonye bavuze ko bari bambaye imyenda yijimye ariko ntabwo bemeza niba ari imyenda y'ingabo cyangwa ya polisi kuko iyo ari nijoro wambaye umwenda w'umukara ntiwamenya itandukanya niba ari imyenda y'urwego runuru ko icyo bavuga nuko babonye imyenda bari bambaye imyenda yijimye kumenya ko ari imyenda ya polisi y'abagisirikare ibyo ntawabyemeza ibyo ntibyamenyekana n'uko bafashwe abaturage bari maso inzego z'ubuyobozi ziri maso inzego z'umutekano ziri maso ashobora kuducika rimwe ariko ntabwo yaducika bwa kabiri nyirabundi baza ko ingamba zafashwe zigaragaza ko wana kujya kubigerageza azajya anafatwa ataragera ku mugambi we. Ku kigendanye n'aya masasu abaturage bavuga ko babonye ndetse banumvise ubuyobozi buvuga ko nabo babibwiwe n'abaturage ariko ngo iperereza ryimbitse rikaba rikomeje. Kurasa bwo abaturage niko batubwira batubwiye ko hari amasasu bumvishije bashobora kuba rero amabandi yabonye ko ashobora gufatwa agashaka gukanga kugira ngo ahunge abaturage babitubwiye kandi ibyo niyo mpamvu navuga ngo biratari mu iperereza nzego zibishinzwe zirimo zirabikurikirana kugira ngo izaduhe amakuru nyuma y'iperereza rizaba ryakozwe. Kuri iki gitondo abaturage batuye muri aka gace ngo baremeshejwe inama n'inzego zitandukanye zirimo n'iz'umutekano babwirwa ko bagomba gutangira amakuru ku gihe ndetse nabo bakaba amaso mu kwicungira umutekano naho mu gihe twakoraga iyi nkuru ibyibwe ndetse n'ibyasahuwe n'abo bajura byari bitaramenyekana dore ko hari n'abatwawe ibyangombwa byabo ndetse birimo n'amarangamuntu. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Uyu ni uraye neza Juvenal umuturage ukomoka mu karere ka Musanze avuga ko kuva mu mwaka 2017 ubwo yakoraga imirimo kubaka ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera akorera isosiyete mpuzamahanga yitwa Mota Engine asobanura ko yaje kugiramo impanuka mu kazi akangirika amatwi nk'uko abisobanura. Ikibazo cyanjye kuntu giteye nakoreye kampuni ya Portugal yitwa Mota Engine kuva 2017 niko banyanga umukozi wa mashini operata SP1 nari mashini yitwa Tritazera. Ubwo naje kugira ikibazo cya gisida ku itariki ya 27/7/2018 ibege ryinjira mu gutwi banjyanye kuri clinique twakoreragaho batuvurizaga ku kibuga cy'indege mbo kuri clinique Dr. Faida arabinanirwa abona ni ikibazo gikomeye banyohereza ku cyicaro gikuru kuri King Faisal. Ubwo muri iyo minsi itatu nagumanye ibuye mu gutwi kuwa mbere ngarutse ngo banjyane kuri Faisal bajye kurikuramo wari ushinzwe ubuzima bw'abakozi n'ibidukikije witwa Nuno Silva Cesar Silva ahindura transfer avuga ngo kuri Rua Faisal birahenze
ahubwo nibanyohereze inyamata ishuru kwashara rurambura ashira mu gutwi ararukoresha kugira ngo ibuye agerageza kukuramo ibuye ahubwo agerageza abari bwo jinjiramo imbere cyane antera n'ibise bongera banzira ko ndi buce njya ruwa Faisal akabari bajya kukurira ubwo bwakeye banjyana ruwa Faisal aragerageza we abasha kurikuramo ariko bigorana ambwira ko ugutwi tempa y'ugutwi ayibonaho ibisebe nzagaruka muri check up akareba ko ugutwi kwanje kutatakaje kutumva nasuye kuri check up kuri wa Faisal basanze ugutwi kwanje kwaratakaje kutumva ukeneye insimburangingo akapare ko mu gutwi kandi nkahindurirwa murambira noma nakoreragamo ahantu hatari urusaku kugira ngo nzarinde ukundi gutwi kw'ibumoso akomeza avuga ko iyi sosiyete yaje kumwirukana ambo mbandikiye ku cyicaro cya mota nta kintu babikozeho ahubwo naje kugutungurwa na n'uwarushinzwe ubuzima ku kibuga twakoreraga arampamagara muri ofisi ye arambwira ngo dosiye yanjye bagiye kwishyira muri assurance ya kampani ni izanyishura intambwe niyo apareye aciyemo nk'ibyumweru bibiri bahise baduhagarika bampagarika icyo kibazo nari ngifite kitarakemuka baraduhagarika baduhagarikana n'abandi bakozi atubwira ko imashini twatwaraga bitunguranye zigiye gukorera Mozambique bazongera kudutumaho ubwo twaragiye nta mperekeza baduhaye amafaranga y'umushahara nta mperekeza baduhaye byemewe n'amategeko ubwo dutegereza ko bazadusubiza mu kazi babasubije mu kazi njye sinigeze nsubirwa mu kazi sibigeze banambwira n'ibijyanye n'ubumuga bwanjye murakomeza ngenda mbibutsa kuva 2018 kugeza iki saa nagerageje no kujya kubaza muri assurance barambwira ngo iyo dosiye ntabwo iragera mboze bose ubu ngubu ndabiyambaje kugira ngo nkore ubuvugizi kuko ubuzima bwanjye kugeza kuva 2018 kugeza na nisa umuryango wanjye ubayeho nabi ku murongo wa telefone twavugishije umuyobozi muri sosiyete ya Mota Engil ariko ntiyashaka kuvuga amazina ye n'inshingano afite muri sosiyete ya Mota Engil tubwira ko uyu uraye neza yazabagana akegera umuyobozi ushinzwe abakozi muri Mota Engil akamufasha uyu uraye neza akomeza asobanura ko ngo kuba yaragize impanuka muri aka kazi ngo byamugizeho ingaruka ngo kuba atagira indi mirimo abasha gukora ahantu hatandukanye. Janvier Kamanzi, BTN TV, Karere ka Bugesera.